Yego cyane. Abareka amanyugana. Tumara gutwikura hariya. Twebwe turagiye hano, tugiye kwicara tuhendera, tujye Nyagasambu dukore meeting. Ubu turaha, ariko tugiye gukora iki? Ariko kamanda wari ufashe neza Franka. Mbabarira ukomeze ufate Franka Inka neza. z'umuzi, nkuru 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 z'Abanyarwanda badafite nkuru nkuru, zifite ibisekuru nk'iby'abagore babyara impanga. Franka we, Franka, wabonye kamanyukane? Reka nkubwire. Ndahari umwana w'amanyukaniro, umwuzukuru wa Rwanyabugeni. Ni umwana w'umushinga. Ni umwana w'umushingwe. Rwa Karenzo, ndi uw'Abashana, ndi umudahunga mukuru, ntabwo ndahumura nabi mu kirenge. Yewe yewe, rworo rwamaze nyakwa. Abareka amanyukane. Twikoreye abazimya yo kato umwana. Bazimya. Abare bazimya. Yego. Abare. Ndashaka kukurarana nk'uko umuntu ararana inkweto mu gatare. Abare Steve iri kuganira neza. Abare Tatu. Umugore twakwakira umwana wa musi. Franka we wemeye. Reka njyewe ubundi ibyanjye bijya mu byivugo no kwishongora. Ego kamanda. Bari kuzana intebe z'igitare. Kamanda, wabonye umwana Franka? Frank we. Uyu nguyu muzima cyane. Inka zo kwiyorosa mu gitondo, arasa nk'ishingwe rifite igicaniro gikuru. Yego, muzima. Maze uri muzima, nakubonye. Eh cyane. From first up to Mazima, naguhumeka nabi. Jewe mfiteho bangwa yanjye. Uri muzima. Ndi excellent from first up to kuva 2015 ndi muri Kigali, ariko na n'uyu munsi Ntabwo urarira ku muhanda. Ntabwo ndarya mu cyaro. Wibare kutarira ku muhanda nk'agatare. Yewe. Uyu mwana ariko saradakumbye mu muntu. Abare Tatu. Abare kutakarira ku muhanda kandi kamanyukane nararira ku muhanda. Wibare kamanyuka nege, ndi mfite network nka ATM ya BK ifite akantu kuri konti. Uzi kubuza umubare w'ibanga ya masaha muri kiriya. Ndakwakiriye barasi ya Cyakagoro magiye, utagira ngo nanyoye nasinze inshuti. Ego. Oya, ni muzima cyane, njye kamanyukane ndamukunda cyane nyakubyara. Kamanyukane, icyo nkukundira kamanyuka. Icyo nkukundira, nkunda yuko ukunda kuvuga kuri umushingwe kandi ukabihagararaho. Jewe ndi umushinga. Nkunda umuntu wihagarara ku kintu. Ndashima Imana yuko yanyakiriye nkakira agakiza. Nubwo bavuga ngo umutera umwaku rero kamanyukane. Akamanyuka. Nta cyaha mfite. Kamanyuka, reka nkubaze. Muteraho umwaku koko ibyo bavuga? Ziratera umwaka, ndiyorosa burangiti ishaje. Ariko nawe ufite ubwoba. Genda muzima. Uyu mugabo uvuga neza nk'igisabo cy'urukerera ateye Ego nyakukera abare Tatu. Genda mukuru. Abareka rwanyi. Ndiyo mutahunga mukuru. Abareka rwanyi. Umunyarwanda arimo aradufata filime. Ego. Oya ndaba. Ego. Ego Franka. Abare Tatu. Barambara DF ngo Kagame ngoma ku isonga, uragahora ku ngoma uyobora Abanyarwanda. Kuva uko kabisanga agenda akunda nk'ubu njye mukunda, gukunda Imana yacu niyo ituma umuntu akunda. Barefuredi Rwigema, Rutende cyuma ya leta, Petero Bayengana nawe ateye turajyana, ese bunyenyeze nawe ateye tugomba kujyana. Yamure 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 wararaye, mureke dukunde igihugu cyacu gifite umwungeri w'Imana yacu. Abare Tatu, abare kamanda. Kagame goma ku isonga, agahora ku ngoma uyobora Abanyarwanda. Yabare Amosi kuzana umugena y'amasaha, tukakureba ufite iroro ku maso, ukora umutunzi ukabisanga biranezeza. Abare kamanda. Gukunda umuntu mwanzo kwanga yegema inyanja. Abare Frank. Gukunda umuntu. Kagira Imana. Mukomeze.